Precision TV rero mukomeje gukurikirana nange ndi Desire cyangwa se Deso Steak mu kiganiro cyanyu cya Precision Lifetime Show. Aha, iyi ni 2018, urumva nawe ni ibintu bishyashya, tugomba kubahereza ibintu bishyashya, new version, everything will be new, brand new. Ntabwo tujya kure rero, uyu munsi dufite umutumirwa ufite impano zitandukanye, haba mu ndimi, haba mu bintu yagiye acamo. Turi kumwe nawe hano muri studio, niwe turi buganire uyu munsi. Ari hafi cyane yanjye. Umeze gute musazi? Umeze neza. Wenda abadukurikiye bashobora kwibaza, ese uyu musore wambaye neza, agasaha keza, akagrumeti keza, ninde? Ashobora kwibwira abakurikiye Precision TV bose badukurikiye. Sawura koze, amazina banyita Gasinga Jean Claude, nk'abantu hano muri Texas Austin. Okay, Gasinga Jean Claude. Ni mujye kure Gasinga Jean Claude, ndabizi ko mu muzi mwese, cyane cyane ngo abantu ngo bari he mu Rwanda, muri Tanzania, muri Kenya na hano muri Amerika. Bo ni igiswahili uraki kabisa? turaza kumva neza igiswahili cyo. Niko poa sana. All right. Ni Gasinga turi kumwe rero muri iki kiganiro cya Precision Lifetime Show. Ni mujye kure rwose, twe turi tayari, kandi Gasinga burya ngo atuzaniye ibintu byinshi kandi byiza cyane, ndetse ari bugire n'inama urubyiruko aho muri mwese, kugira ngo tumenye icyo twakora muri uyu mwaka wa 2018. Ni Desire rero muri kumwe, turagaruka mu kanya gato turi kumwe na Gasinga. Right? All right. Okay, turagarutse rero, tubibutse yuko iyi ni Precision TV, nge ndi Desire, twabateguriye ikiganiro cya Precision Lifetime Show. Nkuko mubimenyereye, turi kumwe n'umutumirwa wacu wambaye neza, umeze neza, umusore mwiza. Wenda reka ntangire, wenda wari wibwiye abadukurikiye, tangira wenda wibwira cyangwa subwira abakurikiye Precision TV, ni igiki ubundi iyo bavuze Gasinga, abantu bakuzi ahantu wavukiye ku ivuko bakuziho iki? Urakoze cyane Desire. Ikintu navuga abantu banziho muri kariya yanjye se cyangwa mu gukura kwanjye, nge nakuze banzi kuri football, nicyo kintu abantu benshi banzi. Umupira w'amaguru? Umupira w'amaguru cyangwa ni football ya India America? Umupira w'amaguru mu rurimi rw'iwacu, nicyo kintu banziho. Ariko ntiba bibuze kuba ufite izindi mpano, ariko cyane icyo nicyo kintu banziho cyane, kuko narawukundaga, hari aho wangejeje. Nuko nako. Alright, bamuzi kuri soka cyangwa se umupira w'amaguru. Ubwo wambwira, wigeze uba mu Rwanda? Ya, nabaye mu Rwanda imyaka myinshi, niho nakuriye. Ubwo birumvikana yuko wenda wakinye muri za interscolaire, kuko ndazi yuko ariho abana bazamuraga impano zabo. Ya, niho nakinnye Kicukiro, nge niho nabaga Kicukiro aho bita mu Gatenga, niho nakuriye. Abenshi baranzi kuri football, kuko nakunda gukinisha, ni moso, niyo mpamvu abantu. Segase uriya koko zigukina umupira uriya, uraza kubitubwira neza amakipe wakiniye cyangwa se wenda ibigo wakinnyemo, ku buryo mushobora no kuba mwarageze no ku mafinale? Sinzi abantu babizi by'ama interscolaire kera, niba bikibaho abantu bari Kigali ndetse no mu Rwanda nibo babitubwira neza. Tubwire ikipe yanyu ni hehe kure yageze? Ikipe nakinagamo yari deuxième division, niyo yatwaye, I think Demir Seti, Demir Witi, niyo yatwaye igikombe mu mujyi wa Kigali. Ikipe yo muri deuxième division yitwa gute? Yo mu Gatenga kwa Karirose, abenshi nibo bari bazi. Oh, kwa Karirose naye ndahazi. Niba warakinnye kwa Karirose birumvika? Ya, niho nakinaga kuri 11 no kuri gatatu, niho bari banzi kabisa. Nyuma yo kuva mu Rwanda ngo werekeje mu bindi bihugu bitandukanye, ese wende umaze kuva mu Rwanda wagiye he? Nyuma yaho se wakomeje umupira w'amaguru cyangwa se hari indi mpano wende yaba yaravutse ukaba wararetse umupira w'amaguru? Ya, uri kumva, nahise njye mu gihugu cyo muri Kenya, nkomeza ku ishuri ndiganya high school, Brookfield High School muri Kenya. Ariko ntago nakomeje umupira, narakinaga bisanzwe, ariko cyane nahise njya muri career ya music, nibyo bintu nagiyemo.
ageze muri Kenya yarahinduye ava mu mupira w'amaguru ahubwo yigira he mu muziki. Aha muri Kenya se ushobora kuba waravuye mu Rwanda utazi igiswahili, muziki wawukoze mu Kinyarwanda mu giswahili byagenze gute, cyangwa wenda wari umufasha byari bimeze bite? Ya uri kumva urabyumva, iyo uhinduye igihugu biba bigoye. Igiswahili cyabanje kirangora ariko nyuma naje gukimenya. Ubwo ubuze igiswahili? Ndakizi kabisa. Mbwira abakurikiye Precision TV muri makeya uhuriwe mu giswahili. Okay, asante sana. Mi kukuja Kenya sikuwa najua Kiswahili. Unajua kila fasi ni lazima ujipange, naweza sema hivyo. Sasa mi kufika Kenya nimeenda shule, lakini tu ikakuwa magumu, lakini nikuvumilia tu, nikavumilia, nikakuwa na mafriends wengi, nikapata mafriends wengi, nasema hivyo, wakanisaidia. Yani wale warafiki ndio wenyewe walikusaidia? Ya, wamenisaidia kwa music. Sana sana naweza shukuru church inaitwa Mavuno Church, inajulikana Kenya. Ya. Yani ni kusema wale warafiki zako ndio wenyewe walikusaidia kwenda mwa ile career ya music? Ya, ndio wamenisaidia. Nashukuru Naswa sana, inajulikana. Nashukuru Bahati, nashukuru Winnie Paul. Oya, reka turekera aho abantu mwese twari turi kubarubesha mu giswahili gasinga. Ushaka kuvuza igiswahili kinje. Reka wenda tuve mu giswahili dukomeze gasinga. Wageze hano muri Amerika ryari? Nageze muri Amerika ubumaze umwaka umwe n'igice. Ngeze hano muri Amerika umwaka umwe n'igice. Umusore umeze neza cyane, amaze umwaka umwe n'igice. Tubwire noneho ufite izihe ngamba wenda nyuma yo kugera muri Amerika umwaka umwe n'igice, wenda twakubwira ngo karibu. Kubera yuko biragoye uracyari mushyashya, ariko umwaka umwe n'igice buryo bawagiye bamaze kuba umusangwa, nizimbogamizi waba warahuye nazo kigera hano? Ya, uri kumva biba bigoye iyo ukigera mu gihugu, ariko ntago byangoye cyane, kuko iyo uri umuntu usabana n'abantu ntago bikugora, kuko ufata vuba cyangwa ukamenyera vuba, navuga gutyo. Gusa icyangoye ni imihanda ya hano, kuko gutwara muri imihanda ya hano biba bigoye, urabyumva nawe. Ya, byarangoye kuko njye naje nzi gutwara, nzi kudriving, ariko ntago nzi gukoresha ama GPS ibintu bene, ibyo biba bigoye. Yari kungu kabisa maze gukamirika. Alright, gasinga rero niwe turi kumwe, atubwira ko ama highway ari ikintu cyabanje kumubangamira kigeri naha, ariko se ubu byibuze none waramenye? Ya, umaze kumenyera kabisa maze. Tubwire wenda mu nshamake, niki wumva ushaka kuba gasinga nk'umuntu w'umusore? Ya, hano muri Amerika biba bigoye, kuko kwikorera ku giti cyawe biba bigoye, ariko ntabwo navuga ngo ni byiza ko ubitekerezaho. Ubu ngubu ndi gushaka kwikorera, nkora akazi kandi ndimo nkagumemo, ariko nkore n'ibyanjye ku giti cyanjye, ibindi ndi mishinga ishaka kuguteza imbere. Yani ni ibyo ngibyo. Alright, ni gasinga turi kumwe hano, ni Precision Lifetime Show. Niba utara subscribinga, ushobora gukanda aho hantu h'umutuku ugakanda subscribe, ugahita rwose ukurikirana ibiganiro haba live cyangwa se any other time waba ushaka kumenya niba Precision TV hari ikiganiro gishyashya nk'iki ngiki turi kumwe na gasinga. Hanyuma gasinga, ufite umuryango? Yambana n'umuryango hano. Ufite mama wawe na papa wawe? Na sister ba bro. Umwana wa kangahe muri family? Ni njye mfura mu rugo. Bambwiye ngo hari ikintu ngo ukunda, ushobora kukibwira abantu wenda badukurikiye ikintu ukunda cyane kijyanye n'ibyo kurya? Njye nkunda juice, niyo nkunda kunywa. Kurya navuga nkunda umuceri. Umuceri nta kawunga karimo? Wapi. Ya, nkunda umuceri. Okay, gasinga ngo akunda umuceri cyane, ariko sinzi urashobora kuba akunda umuceri nka Bahati, sinzi. Okay, turakomeje wenda ni gasinga aracyatuganiriza mu nshamake. Ntabwo dutindana na gasinga kuko ngo yaje hano ngo afite indi gahunda. Hanyuma gasinga, tubwire wenda nyuma yuko wenda wumva ko ushaka kwikorera, ni iki wumva ushaka kwikorera cyangwa gukora bimeze bite? Ya, already nabigiyemo, ubu ngubu nabigiyemo, ndi gushaka navuga aba sponsor mbirimo, ndashaka gukora DJ hano muri Texas, kuko hano njye nkunda ibintu bijyanye na music, niyo mpamvu nshaka gukora ubu DJ kugira ngo nanjye never nkore impano yanjye yaguke. Donc uzamure ya mpano yawe. Career yanjye ya. Okay, ashaka kuba DJ ukomeye. Bantu muzi gasinga, ukakoresha ibirori ukagira gute ntumutumire, urumva kuzaba utamute? Zaba hombye.
azaba ahombye. Gasinga rero niwe turi kumwe, wenda rekanze kumubaza ikibazo cya nyuma. Gasi wavukiye he? Yanjye navukiye muri Congo. Muri Congo no uri umukongomani? Yandi umukongomani. All right, Gasinga avukiye muri Congo, akurira mu Rwanda, ajya muri Kenya, none bari muri Amerika. Gasinga, none ugira ikintu ubwira abantu bakurikiye Precision TV ubwabo, cyangwa se wowe wayimenye gute? Anje impamvu nayimenye nabonye ari ikiganiro cyiza, niko navuga ikiganiro gishishikariza urubyiruko kwiteza imbere. Byarantunguye kuko kubona Precision TV, navuga ko ari televiziyo ikomeye, n'ibiganiro biba bifite ireme, biba bifite future. Niyo mpamvu icyo nabashishikariza abantu ni ugukora subscribe. Ikindi nababwira n'ukwitabira kwihangira imirimo, kuko ni ibintu biba bishimishije kubona abasore nkamwe mudukoresha ibiganiro bimeze gutya. Niyo mpamvu rero narayikunze, kuyibona nayibonye nkigera hano ntabwo byangoye, kuko buri ukora ikintu cyiza official navuga ni lazima watu wayibone, wapende hata wayibone, nuko navuga. Mwamumvishe rero Gasinga ati namwe mwese mutarakora subscribe mushobora kujyaho mugakurikirana Precision TV. Gasinga wakoze cyane, mbwira ni igiki wenda ushaka kubwira, ni irihe jambo wumva ushobora kutahaguruka hano uvuze cyangwa utavuze? Icyo nabwira abantu, buri muntu wese aba afite impano ye, nta mpamvu yo kuyiryamisha, ahubwo kora. Abaswahili ni wajya bavuga ngo tiabidi, ni ukuvuga ngo kora cyane kugira ugere kuri icyo kintu. Nicyo nabwira urubyiruko rwa none. Reka dusabe camera behind the scene, adufate ifoto duhagaze noneho nk'abantu b'abasore, you know. Murakoze cyane rero abantu bose badukurikiye. Uyu ni Gasinga, mumubona neza, umusore mwiza cyane, agiye kuba DJ ukomeye cyane, ndetse akaba agiye no kuzajya akomeza gufatanya na Precision TV mu bintu byari byo byose. Turagukunda cyane rero, nawe udukurikiye rwose turagukunda, aho waba uri hose turabizi ko mudukunda. Abantu bose badukunda bari Texas, of course, abari za Michigan, Houston, Dallas, Fort Worth, za Indiana, hose za New York turabakunda cyane. Niyo mpamvu tuba turi kumwe na Gasinga. Aha, usuhuze na wa mukobwa mukundana. Urakoze.